umunezero mwinshi, byishimo byinshi, muri bike dushobora kuba dusangiye cyaduhuje, bitse kuba wenda tuvuga ikinyarwanda cyatucyumva, tunasangiye kuba dukunda siporo, by'umwihariko ruhago. Munezero nta handi wa uri kuva ku byo turi konesha amaso ndavuga ku matelefone ndavuga ku bari kugera ku bibuga turi kubona ibintu byiza cyane nk'abanyarwanda biri kutunezerwa nize ku munezero tusangiye muri mwese ndavuga duhereye kuri Kigali Pele Stadium APR yakoreraga imyitozo stade kuzura ibintu bidasanzwe aho kumanuka hepfo mu biryogo baracyari guteka ntago birashya biracyacanganya ariko mu byo turi kumva mu matwi ari cyo twiteze nyuma yo kugira sezon nziza ishize y'umwaka ushize cy'Kiyovu Sport naho ari byo bari gutegura dusimbukire no mu nzove D byinshi binezeze byiza abanyarwanda ho bishimye ubona ko ku maso uri guhura n'umuntu usanzwe ari umusportif ukabona ko ku maso arakeye uruhu rworoshye ari kumwenyura utitaye ngo n'umufana w'inini abanyarwanda by'umwihariko abantu bakunda siporo bose arishimye mu ngeri zose birava he n'impinduka twatangiye kubona abanyamahanga bazamuri mu bari bashyizwe kuri barindwi twabonye cyo bita nka board cyaba introduced umupira wo mu Rwanda board ni iki abazajya bareberera umupira cyase champion icyiciro cya mbere mu Rwanda bayitegurira byajya bitungwa gato kiferwafa cyane mwabyikuye mu biganza mukabereza banyirabyo ibidukora swe twabivumbuye dufite aho twabikuye rera aho twabikuye hari uko babikora hari uko bigenda kwetse tutabigiraho koko nimba tubakopeta bakopeje na kwijana nyine dukure y'amahame yose ikintu uko gikorwa twivumbura hanyuma iyo ferwafa yigira umupira w'abato ubwo two n'utuntu tumwe na tumwe ngiye ngaruko turi gutuma mu ijwi ubwaryo mvuga nishimye nyemera ntanki rero ngo ikaze nkwifuriza n'ibihe byiza nge numva ni Rojo kambasubize mu bihe twisubire muri 2018 mu kwezi kwa munani kuri stade icyo gihe yitwaga Regional ya Nyamirambo ubu ikipe ya Rayon Sport yakiraga ikipe ya Yanga mu mikino ny'Afrika ya CAF Confederations Cup gatsinda igitego kimwe cya Bonfils Caleb Rayon Sport na USMG icyo gihe yatozwaga n'undi n'uyu mutoza APR yazanye ndavuga Thierry Froger bahita bazamukana Yanga na Gahumaya yo muri Kenya zirasezererwa ariko nyuma y'imyaka itanu ikipe ya Yanga igeze finali ya CAF Confederations Cup ryarushanwa n'ubundi rimwe muri mwaka wa 2023 itsindiwe kuri finali mu gihe iyo yindi bari kumwe yari yayisize ndavuga Rayon Sport uretse icyo gihe yarenzeho umwaka umwe isezererwa na Al Ahly Omdurman kuva icyo gihe na n'ubu wapi APR nigerageza nayo round ya mbere kayirenga muri CAF Champions League ukasanga isimanurwa muri Confederation gahora n'ikipe y'umwarabu igera tombora mbibi babigoye muri za Maroc muri za Tunisia muri Algeria bikayivuna nayo nigira ikikora umupira biranze ako hirya mu burasirazuba bwacu mu baturanyi biri gukunda nari ibyo tubireke natwe ndari ibyo twizeye bishobora kuze gukunda mu myaka iri imbere tukabona APR yageze kuri level ya Simba na Yanga Rayon Sport mu kwirwanaho na iri kubigerageza ariko se Muhazi United Rwamagana City Sunrise na Ugesera zobite biragenda bite se muri Tanzania turafata yagiyo APR ihangane na Simba birakunda mu buryo bw'ukungu Rayon Sport na ibyimbe za Yanga polisi na za Azamu zibyigane kose iyo Muhazi United nari ngarutseho na Kagera Sugar zirakubana birakunda Singida United ifite captain w'ikipe y'igihugu vice captain na ku ikipe y'igihugu amavubi Kagere Med birakunda irabyimbana na Etincelles ku mukinnyi babashe guhangana ku muri make turaza kwisanga mu Rwanda zina APR zina Rayon Sport ryazamutse ariko umupira cyaseyo yandi shuwa kwa kirasi ako biramahere kiyo board yaje nyine nibyo bagomba gukurikirana reka twifashisha ingero za babikoze ndirinda kujya kurizo za Premier League navuga English Premier League za La Liga ara n'urundi rwego tutipasa muremure twambuke n'undi nkora n'imvuze muri Asirazuba hano hirya muri Tanzania turebe babikoze ute cyase ari cyo twabigiraho niki bakoze ari umugabo ni CEO wa Tanzanian Premier League TPL bamwita Kasongo ni CEO wayo
rwose mu kumara amatsiko, mu kutanyura ku ruhande, kumubaza ikibazo cyoroshye tise umupira wa Tanzania nabigenze ute, mubikoze ute, ku buryo mu myaka ingahe tubona ikipe ivuye muri Tanzania izigatitiza cyangwa sigahabye ikipe muri Afrika y'Epfo yitwa Marumu Gallants, ikaba ishaka noneho cyangwa se abakinnyi beza twari dufite muri Afrika y'Epfo muri shampiyona, bamwe batangiye kugira inyota n'ubushake bwo kuba baza gukina muri shampiyona yo muri Tanzania NBC Premier League. Mu gisubizo rwose mu buryo bworoshye ati igisubizo cy'ibyo byose mbishyize hamwe nicyo bita ishoramari, ijambo investment mu ndimi z'amahanga. Uyu mugabo mu kubigaruka aravuga ati ikintu cya mbere twanje gukora muri Tanzania bo bamubimazemo igihe bitugiye kwinjiramo babimazemo igihe, iyi bodi iri jambo rikoreshwa cyane benshi ntitunasobanukirwa ibyo ari byo ngo bodi. Uyu ni umuyobozi wa bodi itegura shampiyona y'icyiciro cya mbere muri Tanzania, ubwo bigaruka avuga ijambo investment, ishoramari. Ubwo turageza kubigoragoza tunabisanisha, ishoramari mu buhe buryo sasa bagize amahirwe Tanzania nabo ibi bintu ntibabiherukaga wapi, uretse muri 1993 bw'ikipe ya Simba yahuriraga kuri finali n'ikipe yitwa Stade d'Abidjan nabwo igatsindwa, babigarutsemo vuba mu mwaka wa 2019 ubwo ikipe ya Simba yari irimo n'uyu munyarwanda Kagere Medi ba kapiteni Haruna Niyonzima itozwa na Patrick Osems, bajyaga kimwe cya kane basezere ikipe ya Tepe Mazembe ndetse ni Yanga igeze finali ya Confederations Cup, urumva ko nababijemo vuba ako se nyine bakoze icyo kihe gitumye byihuta gutyo ku rwo rwego. Iryo jambo twagarutseho investment, uyu mugabo aragira ati twabanje kwegera ikigo cyerekana cyase dutanga uburenganzira bwo kwerekana amashusho ya shampiyona yacu ku kigo cya ZAM ku bwumvikane, bibutse ko ibyo natwe twize kugira amahirwe yabyo ariko kubera Ferwafa ikanishyira y'ikosa n'abandi wenda ntazi biduca mu kiganza barikomereza Tanzania bahereza uburenganzira bwo kuba yakerekana imipira y'icyiciro cya mbere muri Tanzania, aho ubu basinye kontrafi y'imyaka 10 ya miliyoni ijana z'amadolari, izo ni miliyari zirenga ijana mu manyarwanda mu myaka 10, iyo ni Azam. Hazi ikindi kintu bakita title sponsoring, ugasanga wenda nk'ibikombe bimwe na bimwe hari abafatanyabikorwa bifite abaterankunga se, ugasanga cyagizwe icyo cyitirirwa nka champion, ugasanga yitirirwa nka NBC. Iyo ni bank, ubwayo bank itanga hafi miliyoni enye mu myaka 3 z'amadolari, izo ni miliyari enye eshanu z'amanyarwanda zirenga muri Tanzania. Ugasanga ikindi kintu hariyo bita TBC, Tanzania Broadcasting Center, icishaho imipira yabo ku maradiyo nayo igira ibyo yishyura, ubwo muri make investment kubiyemo abafatanyabikorwa ndetse n'ishoramari ko bagira icyo bagurisha bagakurura abo bafatanyabikorwa cyangwa abaterankunga. Ibyo bigafasha iki? Ugasanga amafaranga bakusanyije ibyo mbibutse ko bikorwa na League TPL, Tanzania Premier League, kufatanya na TFF ya New Federation cyase katuyite Ferwafa yawo muri Tanzania, kuko nayo none ibireberera ibyo byose kuko nicyo niyo icyo kigo kiba kirebera umupira wo muri icyo gihugu, ako akazi yo body ishinzwe gutegura iyo shampiyona y'icyiciro cya mbere muri Tanzania. Ubwo muri ibyo bakusanyije byakozwe niyo body bakabigenera abo bafatanyabikorwa cyase abanyamuryango b'iyo body, nabo bakina icyiciro cya mbere niyo Simba, niyo Yanga, niyo Azam, niyo Akagera Sugar, niyo Singida. Mu kubibahereza birabafasha kuba basinyisha umukinnyi mwiza, birabafasha kubona izo bonuses z'abo bakinnyi, birabafasha kubona izo transport z'abo bakinnyi, accommodation niyo umukinnyi, kubaho neza, ikimukurura uwo mukinnyi mwiza w'umunyamahanga aze muri shampiyona. Ibyo nibimara kuba hari ibiri bugende neza cya gicuruzwa gitangiye kigaragara ku isoko babone ko hari impinduka, noneho izo za Simba, izo za Yanga nazo ubwazo zite zitera intambwe zikore approach kuri abo bashoramari, navuga mode uji cyangwa se tuvuge aba bagabo barebera Yanga GSM, nabo bahite baza bazifate bagira ibyo bongeramo mu buryo ariko bw'ubufatanya bikorwa. Iyo shoramari ako hari aho byahereye kuri board pana ikipe ubwazo kwiterera intambwe, ahubwo zagize ibyo zihabwa zigira ibyo zikora, noneho nyuma yo gukora ibyo bigaragara
batera iyo ntambwe bara approachinga ko bafite ibyo berekana nibyo rero bivuyemo kubiza ikipe zitangiye kujya kuri level derby ya karaoke dabi ihuruza umugabane wose wa Afrika bakashyira amaso muri Tanzania abanyafrika yepfo abantu babarabu ubu muri Tanzania match yaje kubikomeye bakabanza bakaraka kuvuga ati bari na adversaire duhurira mu mikino yo marushanwa ny'Afrika duhanganye katubanze turiye uko babikora uko bari gukina uko bari kwitwara tubigeho ubu ni derby yamaze kujya hafi muri derby 5 ndiza muri Afrika ndavuga Soweto derby yo muri Afrika yepfo ngaruke kuri derby yo mu Misiri Ahli ndetse na Zamalek tuhita tujya muri Maroc za Casablanca ndavuga Wydad na Raja tite tujya ubwo kuyo muri Tanzania nita ahubwo ikurikira Simba na Yanga hanyuma za Algeria zikaza nyuma kuko amashampiyona menshi muri Afrika yagiye dropping yaramanutse Tanzania umupira urazamutse ikibikwa mu byose amwe ni investment mite nibaza iyo board yacu hano mu Rwanda kuba APR yagira bikora pe ariko sa APR ni kuri investment kazana wa Shaibubu wa mutoza mwiza wa Rayon Sports kazana umutoza mwiza izanye Yusef Rahbu ubwo ngubwo birafasha iki kipe ya Muhazi yo biragenda ute nimara amatsiko igitekerezo munsi muri comment section nukwiganirira bisanzwe nk'abanyarwanda twungurana ibitekerezo twitanye bamwana igihe kinini kirekire ugasanga umuntu ikinicyo azize ikiniki ni byinshi ariko se iyi body ishyizweho igiye kureberera umupira w'icyiciro cya mbere mu Rwanda irajyamo se bande bafite ubuhe bumenyi kuri ibintu by'umupira uwo musi yibona ringarutse witwa Kasongo ni umugabo uzobereye mu bintu bijyanye n'ishoramari cyane ariko afite nubundi bumenyi kuri ibintu bijyanye na sport na sports management ibintu nk'ibyo iyo body zacu zigiye kujyamo abayobozi b'aya makipe murabikora aho utakisa murakora iki uretse kuba APR ubwayo irikorera kare kuko financially irakomeye iri stable cyane rwose ariko se na Rayon Sports igerageje kwirwa no bishoboka ibindi gukora biteye bwo bibaze haje yo support yo mu fatanya bikorwa uvuye no cyaso mu sponsor uvuye muri board ubwayo kuko board ubwazo zikurura wa mu fatanya bikorwa cyangwa se umushoramari ufasha champion yose mu buryo bwagutse mu buryo rusange urumva n'ikipe ya Muhazi irabyungukiramo Etincelles irabyungukiramo Marine nayo irabyungukiramo noneho kagende kanasove ku ruhande rwa Rayon Sports ushyiraho nibi ngibi ndavuga afande retired Jean Fidèle ari gukora tubone championnat tonu rwego ruzamuka tona bakinyi beza b'amavubi noneho bari kuri level bagize abo bahangana nabo bakwiye koko and then dite tubona umusaruro